Ndashaka kubagezaho inkuru mbi, inkuru y'incamugongo yuko ka gashyano ka kantu tutangaga cyane kitwa Shakira, nyuma yo kumva inkuru y'uko twagaragaje umukurambere wako, nyuma yo kumva inkuru y'uko twagaragaje umukurambere wako, kagonze karagwa, kagwa nyuma y'umugunguzi, ntikabashe kurokoka, kahise gapfa, kapfuye. Ka Shakira kapfuye, Shakira yapfuye, yapfuye, ntimuzongera kukabona ukundi. Ariko amahirwe dufite ni uko abana bako basigaye amahoro, abana bako basigaye amahoro, Imana ibishimirwe. Ikimbabaje ni uko ntazongera kubona uwo ntukana nawe, ikimbabaje ni uko ntazongera kubona uwo ntukana nawe. Ubu njyewe ndi mu kiriyo cy'akantu Shakira, Imana iguhe iruhuko ridashira. Ntabwo nakwangaga, ahubwo nuko wanyinjiriye mu buzima ugatangira kunuka ntacyo mpfa nawe, ugatangira kunyivangira mu byanjye. Niyo mpamvu natangaje umukurambere wawe, niyo mpamvu namushyize hanze umukurambere yawe, ugira iruhuko ridashira. Ugira iruhuko ridashira. Satani akwakire neza, kuko nta handi ukwiriye, ukwiriye wa muriro utazima, ushye, ushye ukongoke, ushye ukongoke, maze kariya kajwi kawe kazime, ntituzongere kukumva ukundi. Shakira, ugira iruhuko ridashira, ntabwo twakwangaga, ntabwo twakwangaga. Uraturijije cyane, uraturijije cyane, uraturijije cyane, ugira iruhuko ridashira. Ntabwo tuzongera kumva ka kajwi kawe gasakuza nk'akisandi. Urapfuye, upfuye nabi, ubu ugiye kujya gushya mu kuzimu kuko nta handi wajya, ugiye kwa shitani so, shitani so arakwiteguye, shitani so arakwiteguye, ubu ugiye gushya ubuziraherezo. Tukwifurije iruhuko ridashira Shakira we, tukwifurije iruhuko ridashira. Genda ukagenda mujyo we, upfuye nabi, upfuye nabi, urakenyutse, urakenyutse Shakira we, upfuye nabi, iruhuko ridashira we.